Tuwahi kaze muri amakuru mujya kugezwaho nanjye Leonce Kanzayire ndafatanya na Fidele Irizaba Imbuto. Nyuma y'icyumweru agizwe Cardinal, Perezida wa Repubulika Paul Kagame yifurije ishya n'ihirwe Arikiyepiskopi wa Kigali Antoine Kambanda. Ubutumwa yamugeneye bukaba bwahuriranye n'umunsi mukuru w'abatagatifu bose. Ni inkuru tugezwaho na Jean-Pierre Kagabo. Perezida wa Repubulika Paul Kagame yagenewe ubutumwa bwifuriza ishya n'ihirwe Arikiyepiskopi wa Kigali Antoine Kambanda. Uwo Papa Francisco yagize Cardinal ku cyumweru tariki 25 ukwakira 2022. Ubutumwa Perezida Kagame yageneye Cardinal Kambanda burimo kumugaragariza ko igihugu gitewe ishema no kuba ari we Cardinal wa mbere w'Umunyarwanda, bugashimangira umusanzu wa Kiliziya Gatolika mu kwiyubaka kw'igihugu ndetse n'iterambere ryacyo. Cardinal Antoine Kambanda: u Rwanda rutewe ishema kandi rushimishijwe n'ubutumwa bushya wahawe n'umushumba wa Kiliziya Gatolika ku isi, nyir'ubutungane Papa Francisco wakugize Karidinali. Mu izina ryanjye bwite no mu izina ry'Abanyarwanda bose, turakwifuriza ishya n'ihirwe mu mirimo mishya nka Karidinali wa mbere mu mateka y'u Rwanda. Iri kamba wambitswe ni ishema kuri we no kuri Kiliziya Gatolika y'u Rwanda. Ni agaciro gakomeye ku Banyarwanda bose no ku gihugu. Kuba ugizwe Karidinali nyuma y'imyaka 2 ubaye Arikiyepiskopi wa Kigali ni ikimenyetso cy'impano ufite mu kunoza umurimo w'Imana. Ni ikimenyetso kandi cy'uko Kiliziya Gatolika y'u Rwanda imaze kuba ubukombe nyuma y'imyaka 120 igeze mu Rwanda. Kiliziya Gatolika ikomeje kugira uruhare mu kubaka igihugu nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, cyane cyane mu isanamitima, kunga no kubanisha Abanyarwanda. Ikomeje no kugira ubufatanye na Leta mu guteza imbere uburezi, ubuzima n'imibereho myiza y'Abanyarwanda. Ibi byose ni ibyo kwishimira. Turabizeza ubufatanye mu mirimo yanyu by'umwihariko na Kiliziya Gatolika muri rusange. Ugira amahoro y'Imana. Nyuma y'iminsi mike u Rwanda rubonye Karidinali wa mbere, Perezida w'Inama y'Episkopi Gatolika mu Rwanda Musenyeri Philippe Rukamba yatangaje ko icyari ikintu gikomeye mu mateka ya Kiliziya Gatolika mu Rwanda. Mbere na mbere birumvikana yuko ari ikintu gikomeye cyabaye muri Kiliziya y'u Rwanda. Twabyakiranye ibyishimo, twabyakiranye umutima ukunda wubaha Papa. Papa murabizi niwe mukuru muri Kiliziya Gatolika yose. Papa warebye agatora umwe muri twe twari dusanzwe dukorana. Uruzinduko Perezida wa Repubulika Paul Kagame yagiriye i Roma kwa Papa hari abarugaragaje nk'ikimenyetso cya paji nshya mu mibanire y'u Rwanda na Kiliziya Gatolika. Umva icyo Karidinali Kambanda yabivuzeho nyuma y'amasaha make azamuwe ku ntera ya Karidinali. Nabyo ni byiza kuko igihugu gifite umubano mwiza na Kiliziya, binavuga umutekano, bituma dushobora gukora byinshi. Ariko mu rwego rwa Kiliziya nanone Papa areba na Kiliziya ukwemera kw'abakristu, ibikorwa bya Kiliziya cyane cyane mu kurushaho kurema umuryango wunze ubumwe wa kivandimwe, mu kurushaho kwamamaza ivanjiri kugira ngo abantu barusheho kumenya Imana n'izina ryayo rishobore gukomeza guhimbarwa. Rero byose iyo bishyize hamwe bituma ntabwo ari ku giti cyanjye, ahubwo ni Kiliziya y'u Rwanda n'igihugu, kuko bigaragara urugendo twakoze n'ubutumwa dukora ko Kiliziya ku isi ibona hari ubuhamya n'umusanzu muyegeza butuma muri rusange no mu bikorwa bya Kiliziya dukora. Perezida w'Inama y'Episkopi Gatolika mu Rwanda Musenyeri Philippe Rukamba avuga ko yaguka ry'umurimo yogeza butumwa imyaka 120 Kiliziya Gatolika yageze mu Rwanda na nyuma y'imyaka 26 ishize habaye Jenoside yakorewe Abatutsi ari n'ingingo yo kwitabwaho muri uru rugendo. Ni ukuvuga ko ubwo bwisanzure bwa Papa bugendera kuri icyo ngicyo bavuze cy'ukuntu Kiliziya imeze, cya témoignage ubuhamya iyo Kiliziya itanga mbere ucyo kintu cyo kuvuga ngo ubumwe bw'abanyarwanda, kubabarirana, uwagiriwe nabi nababarire, uwamugiriye nabi uwagize nabi nasaba imbabazi, akaba ari ikintu gihoraho duhora tuvuga
hashize imyaka 26 kuva twaba muri genocide ni ikintu twashyira imbere nk'ikintu kiyobokamana gikomeye duhora tubwira abantu kandi biba no mu maparuwasi ntabwo bibi wacu gusa wenda ngo abasenyeri bavuze biba no mu maparuwasi hirya hino murabizi numva rero ari papa ubikora mu bushishozi bwe ariko noneho tukanareba n'icyo kiriziya uko iyo kiriziya ibaho muri iki gihe si n'iki gihe gusa na mbere abakristo ubutumwa turasaba yuko mu minsi itaha hazaba batagatifu ku buryo bw'umwihariko bavuye muri kiriya gihe bamuzi umuryango wa Rugamba Cipriani na Dafroza umuryango we hari nabandi bazaza imbere dutekereza abantu bitanze bagatanga ubuzima bwabo kubera abandi bakemera gupfa murabazi benshi ba Felicita ba Padre Bosco nabandi n'ubuga hari ikintu cyagaragaye cy'ubutumwa bw'urukundo rukomeye abantu bagize kiri imbere ariko ubyemeza uvuga tuyunguye niwe kardinali ni papa Arikepiskopi wa Kigali Antoine Kambanda numwe mu bakardinali 13 baherutse gushyirwaho n'umushumba wagiriza Gatolika ku isi biteganyijwe ko umuhango wo kubimika uzakoma 28 gushyingo 2022 Kardinali Kambanda imyaka 632 y'amavuko hamaze imyaka 30 ahawe ubuseredoti ubwo yabuhawe na Papa Yohani Paulo wa kabiri ubwo yasuraga u Rwanda mu 1990 ahawe ubukardinali nyuma y'imyaka 2 hagizwe Arikepiskopi wa Kigali umwanya yahawe asanzwe ari umushumba diocese ya Kibungo Jean-Pierre Kagabo i Kigali Ministeri y'ubutabera iraburira abantu banga gutanga amakuru yahari imibiri y'abatutsi bishwe muri genocide kuko igihe kizagera n'ubundi bikamenyekana bakazabibazwa n'inzego z'ubutabera. Ibi ni byatangajwe na Ministeri y'ubutabera Johnston Businge mu gikorwa cyo gushyingura imibiri y'abantu bagera ku 150 iherutse kuboneka mu karere ka Nyarugenge. Inkuru irambuye twayiteguye na Bienvenue Redemptus. Abarokotse genocide yakorewe abatutsi barimo n'ababonye imibiri y'ababo bavuga ko kuba babashyinguye mu cyubahiro byabaruhuye umutima ariko banasaba ko abantu bahishira amakuru yakiriye imibiri bajya bakurikiranwa n'ubutabera birababaje kubona abantu bacu abantu bazi neza ko urugo rwabo rurimo ibyobo birimo imibiri y'abantu ndetse na bamwe mu baturanyi babo nabo babizi barangiza bakicishekera umwaka ugashira undi ugataha ibi ni ubugome ndengakamere turasaba inzego z'ubutabera ko abo bantu bahanwa by'intangarugero kugira ngo n'abandi bagikomeje guhisha amakuru yabo abacu bajugunywe bibabere urugero turasaba kandi ko n'abandi bagize uruhare mu rupfu rw'izinzirakarengane batari bafatwa bakaryozwa ibibi bakuze abavandimwe twarababonye turabashyingura ariko papa twari twaraburiye irengero inzego z'ubuyobozi rero tuzasanga zigisha abantu zibasabe kugira ngo batange amakuru babohoke bumve ko gutanga amakuru nta kintu bitwara ahubwo bituma abantu babuza ababo babohoka ni imibiri yabonetse mu rugo rw'uwitwa Simbizi France utuye mu kagari ka Kivugiza umurenge wa Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge nyuma yo kumenya amakuru yatanzwe n'abaturanyi be ndetse naho mu muryango we nyuma kandi yo kugirana amakimbirane bikaza kumenyekana ko hari umuntu wahabwaga umushahara buri kwezi ngo akomeze abika ibanga ko muri urwo rugo haba hashyinguye abantu nyuma yaho uwo mushahara utangiriye guhagarara ndetse no kugirana amakimbirane mu muryango wa Simbizi nibwo amakuru yagiye hagaragara nk'uko byatangajwe n'abatangabuhamya mu gikorwa cyo gushyingura imibiri mu cyubahiro mu rwibutso rwa Nyanza ya Kicukiro mu kiganiro cyatanzwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa wa Komisiyo y'Igihugu yo kurwanya Jenoside CNRG Dr. Bizimana Jean Damascene yagaragaje ko mu bushakashatsi bwakozwe kuri Jenoside hashingiwe ku buhamya bw'abayikoze ubwabo nka Bizimana Jean wari umuyobozi wa Komine Nyarugenge ari naho abo bantu biciwe bigaragaza neza ko yateguwe na Leta igihe kirekire ndetse igashyirwa mu bikorwa n'inzego zayo asaba ko urubyiruko rw'ubu rugomba kwigishwa amateka n'ububi bwa Jenoside no kurwanya ingengabitekerezo yayo urubyiruko rwinshi harimo n'uyu Bizimana nabwiye ko yari afite imyaka 38 94 ariko muri 57 manifesto y'abahutu isohoka murumva ko yari afite umwaka umwe yakuze rero yigishwa urwo rwango kugeza aho rwamushoye mu bwicanyi bugeze ahangaha nawe ubwo arabivuga akabyemera dukomeze rero guharanira kwigisha urubyiruko amateka
ariko tunarwumvisha ubu bwa genocide nakamaro n'inshingano bafite yo gukomeza kurwanya ingengabitekerezo ya genocide. Ministri w'ubutegetsi bw'igihugu Professor Shyaka Anastasi aho guhishira imibiri ari ikimenyetso cyerekana ko ingengabitekerezo ya genocide gihari, ariho ku bufatanye bw'abaturage ndetse n'abayobozi bazakomeza kugira uruhare mu gukangurira abantu bafite amakuru yaho itarashyingurwa iri ngo iboneke ishyingurwe mu cyubahiro. Avuga kandi ko leta izakomeza no gufasha abarokotse mu gukemura zimwe mu mbogamizi bagihura nazo zinashingiye ku mibereho yabo. Nagira ngo rwose mu izina ry'inzego dufatanyije z'imitegekere y'igihugu ariko n'izindi nzego dufatanya buri munsi mu buyobozi bw'iki gihugu ko tutazahwema gukomeza gufatanya namwe no guhangana n'ibyo bibazo byose ari iby'ubuzima bisanzwe ariko n'ibyo ngibyo bikomeye biniga ukuri bikoma mu nkokora urugendo rwo kwiyubaka. Ministri w'ubutabera Johnson Businge akaba ari nawe wari umushyitsi mukuru muri icyo gikorwa yagaragaje ko guhishira amakuru yahari imibiri ngo idashyingurwa mu cyubahiro bifatwa nko gupfobya no guhakana genocide kandi bikaba bibangamiye inzira y'ubumwe n'ubwiyunge mu Banyarwanda. Yasabye abaturage gutanga amakuru ku neza kuko n'ubundi igihe kizagera bikamenyekana kandi abinangira bizaba ngombwa ko babibazwa n'inzego z'ubutabera. No kwicarana aya makuru ntuyavuge ngira ngo inzira wagombye kuba wumva usigaranye ni ukuyavuga, iyo kumva ko nabo hari uruhare bwo ku bwabo ku buzima bwabo rukwiye gutuma babuhoka. Ariko nibaguma baboshye ya mishahara yo gutanga buri kwezi kugira ngo baceceke izashira tuzabimenya, hanyuma ukuri kujya hagaragara kandi icyo gihe ikiguzi kibe kirekire. Kwica abantu akakageni bakajugunyangwa akakageni ugahisha amakuru kuri ubu buryo kudahora tubyibuka tuzirikana ko bikemuka yaba ari amakosa akomeye, ntituzakora ayo makosa. Abahisha amakuru abubaka hejuru yayo ubwo nabo bari mu bahakana bari no mu bapfobya genocide, aho bigaragara ko abantu bicecekeye ntibatanga amakuru bagomba kubibazwa. Umuryango uharanira inyungu z'abarokotse genocide yibuka wagaragaje ko mu bihe byashize umuryango wakunze guhura n'imbogamizi yo kubona amakuru yahari imibiri, aho bamwe mu bayigizemo uruhare banafunzwe babeshyaga ko ahantu runaka hari imibiri kandi ntayihari. Ariko kubu hatoranijwe inzira yo gusaba abantu bafite ubushake bwo gutanga amakuru kuyatanga ku neza uyatanze azi neza aho iri, aho gusiragiza abantu mu nyungu zo gushaka gutesha umwanya barokotse. Bienvenue dames tousi Televiziyo Rwanda i Kigali. Mu makuru ajyanye n'uburezi, mu gihe abarimu basaga 3,000 bavuga ko batunguwe no kutisanga ku rutonde rw'abahawe imyanya yo kwigisha mu byiciro bitandukanye by'amashuri, ku barimu basaga 270 bari batsinze ibizamini, ikigo gishinzwe iterambere ry'uburezi REB kiravuga ko bashonje bahishiwe kuko ngo abahawe imyanya ari icyiciro cya mbere. Inkuru irambuye na Bosco Kwizera. Abantu 2,800 batsinze imyanya y'uburezi hirya no hino mu gihugu, gusa muri bo abagera ku 4,657 nibo bashyizwe mu myanya itandukanye. Muri abo harimo 3,687 bashyizwe mu mashuri abanza, abandi 970 bashyirwa mu mashuri yisumbuye. Gusa hari abandi 3,183 batsinze neza gusa ntibisanga ku rutonde rw'abahawe akazi, harimo abari barahatanye kwigisha amashuri abanza 66 n'abandi 3,077 bagombaga kwigisha amashuri yisumbuye bibuze kuri urwo rutonde. Hategekimana Emmanuel ndetse na mugenzi we Horace Munyeshyaka bo bavuga ko batunguwe. Muri gahunda yo gushyira abarimu mu kazi, njyewe nakoze muri 2019 nkorera mu karere ka Kayonza, ngira amanota 73. Nyuma haza gusohoka irindi tangazo rivuga ko twongera tugakora ibindi bizami, ariko bakatubwira ko abari baratsinze ibizami babyihorera kubikora, nuko umuntu yanga kujya gukora icyo kizami cya kabiri kuko yumvaga ko bazahera kuri waiting ya 2019. Mu munyanya isohotse twaje gusanga hari abagiye mu kazi bakoze nyuma yacu, tukibaza impamvu bagiyemo. Ariko icyantangaje cyane kikaba cyanatubabaje,
nuko hari nka karere usanga umuntu ufite amanota 70 bamuhaya akazi, undi mu kandi karere afite amanota 98% we nta kazi baramuha. Kandi twari amaze kwishyiramo yuko bazagendera he, bazagendera kuri liste yuko dukurikirana yuko twagiye dutsinda icyo kize nicyo twari dufite ejo bundi twaratunguwe natwe. Umuyobozi mukuru w'ikigo cy'uburezi REB Dr. Ndayambaje Herne avuga ko hari amakosa yakozwe hamwe na hamwe ku buryo abo bireba bajurira agakosorwa gusa, agahumuriza abataribonye ku rutonde ko imyanya ikiri myinshi mu gihe kiri imbere bazabona akazi. Icyo twabizaza nuko mu by'ukuri utabonye umwanya muri iki cyiciro cya mbere n'ubundi cyiciro cya kabiri byanga byakunda umwanya urahari, kugeza igihe mu by'ukuri izi database zaba ukwezi kwa 2019 ndetse na 2020 bizagaragara ko abantu bari kuri rating list nta hantu bashobora kubabonerwa umwanya mu gihugu, tukabona kuba twaha imyanya ikindi cyiciro cya gatatu. Ubundi mu gushyira abarimo mu myanya nk'uko twari twabitangaje kandi byagombaga kubihame, nuko mu by'ukuri abakoze mbere ndavuga mu kwezi kwa 12 aribo bagomba kubanza guhabwa imyanya bose bakarangira, hanyuma tukabona gutangira kubakoze mu mwaka wa 2020 mu kwezi kwa 7. Ariko nkuko byagaragaye haraho mu by'ukuri iyo hame ryubahirijwe 100%, ariko navuga yuko hari naho umukandida ari kujya kure akavuga ati se uyu nguyu ngiye ko murusha amanota ni gute yantanze umwanya, akananirwa kwivana mu mutwe ko mu by'ukuri dufite abakandida niyo yaba yarakoze umwaka ushize akagira wenda tuvuga amanota 70, wakoze mu kwezi kwa 7 umwaka akagira amanota 79, ufite priorite n'uwo mwaka ushize. Ariko nkuko twanabibonye hari icyo nakwita udukosa twagaragaye ku bakandida bakeya twahise tubona ku ikubitiro, akari nayo mpamvu rero twifuje ko mu by'ukuri tunera kunoza cyane cyane plasma kuba harimo ba seconde, ari nayo mpamvu twanavuze ko mu by'ukuri uretse nibyo twahise tubona ku ikubitiro n'abandi babona yuko hari aho batanyuzwe cyangwa se hagaragaye kwibeshya k'ibyo byose byakorwa mu gihe turimo gutegura urutonde ntakuka rujyanye n'iki cyiciro cya mbere cya plasma mu gihe tugikomeje gushyira abarimo mu myanya nk'uko biteganywa. REB ivuga ko ibyumba birimo kubakwa n'ibiramuka byuzuye hazaba hakenewe abarimu bashya bagera ku 28,000. Mu bindi bishya birimo kwishimirwa na benshi ni uburyo igihe cy'amezi 6 abakoze ikizamini bajyaga bategereza mbere y'uko baheba akazi cyarongerewe kigirwa imyaka 2, naho ku wakoze ikizamini ubusanzwe wagombaga guhabwa akazi mu karere kamwe gusa yasabyemo akazi, ubu uwakoze ikizamini ashobora guhabwa akazi mu gihugu hose bitewe n'ahari umwanya. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali. Reka twerekeze no mu ntara y'Amajyepfo aho abaturage batuye mu turere twa Nyaruguru na Huye, uturere twaje imbere mu kwesa imihigo y'umwaka wa 2019-2020, baravuga ko ubufatanye bagiranye n'ubuyobozi mu gushakira hamwe ibisubizo by'ibibazo byari bibangamiye imibereho myiza ari kimwe mu byatumye baza ku isonga mu kwesa imihigo. Ibindi kuri inkuru tubigezweho na Calixte Kaberuka. Ariko peno akavura karimo kanago ariko nakomye mu mashyi sinahagurutse ngo mbye, ariko nakomye mu mashyi kuva Nyaruguru arivuye ku mwanya wanyu mikaza ku mwanya. Hashize iminsi 3 abaturage bo mu karere ka Nyaruguru bari mu byishimo nyuma yuko aka karere kaje ku mwanya wa mbere mu kwesa imihigo y'umwaka wa 2019-2020. Nyamara benshi bemeza ko bashingiye ku mateka aka karere kagiye gacamo atandukanye byabatunguye kuza kuri uyu mwanya kugeza magingo aya ngaya. Naho wageraga hose no mu nzindi nta zose iyo wagendaga cyangwa se ahantu wabaga ugeze kuvuga kuri Nyaruguru, umva ku Nyaruguru ari ahantu mbese batazi ibintu byo gukora, batazi iterambere, ariko nyamara ugasanga baratwibeshyeho. Ntabwo uwo mwanya twari tuzi ko twawugeraho bitewe n'aho twari turi imbere, wasangaga tuza ku myanya ya nyuma. Ibikorwa birimo ubuhinzi, kubakira abatishoboye bagatuzwa heza, kwegereza amazi n'umuriro aba baturage ndetse n'ibindi aka karere kagerageje gushyiramo imbaraga, aba baturage bemeza ko byahinduye bigaragara imibereho yabo. Twaje kwifuza nk'abahinzi ko badutunganyiriza iki gishanga, abayobozi barabitambutsa biratambuka, igishanga baragitunganya, tubonamo n'akazi tubasha kwiteza imbere. Nuko iyo imvura yagwaga naravirwaga, ibikorwa remezo nta muriro nta mazi byari bihari. Urabona ahantu dutuye hameze neza, dufite ubworozi bw'inka, izo nka zitanga umukamo, tubona ifumbire tukageza aho twari dutuye mbere tugahinga. Mu mihigo y'umwaka wa 2017-2018 akarere ka Nyaruguru kari ku mwanya wa 24 mu gihugu hose. Mu bushakashatsi bushingiye ku mibereho y'ingo ACV ya 5, ikigo cy'igihugu cy'ibarurisha mibare cyashyize ahagaragara akarere ka Nyaruguru kaje ku mwanya wa 2 nyuma y'akarere ka Nyamasheke mu turere twugarijwe n'ubukene.
Nyaruguru kandi yakunze kwibasirwa bikomeye n'ibitero by'inyeshyamba ku mirenge ikora ku ishyamba rya Nyungwe. Nibo abaturage banyagirwa badafite aho baba, ubwo uravuga iki? Niba abaturage bishwe. Umuyobozi w'aka karere bwana Habitegeko François avuga ko akarere ka Nyaruguru mu myaka ishize kasubizwaga inyuma bikomeye n'amakimbirane y'abayobozi mu karere, babibanagamo umwuka mubi bigatuma badakorera hamwe mu iterambere ry'abaturage. Miya Habitegeko yemeza ko ugukorera hamwe bagashyira imbere inyungu z'umuturage ari ryo banga bakoresheje uyu mwaka kugira ngo imihigo igerweho. Nukurikirana amateka y'akarere kacu, twari muri za rwaserera nyinshi, buri uzarebe na no gusubira inyuma mu bipimo byo gukura abaturage mu bukene byatewe abantu bari bahuze duhugiye mu bindi bidafite umumaro. Ariko aho tuvuze ngo reka ibi bintu tubivemo, tugire icyerekezo kimwe, turebe mu cyerekezo kimwe, twumve ko twese dufokasinze mu guhindura imibereho y'iriya muturage. Ibintu byarakunze. Ibivugwa n'abaturage ba Nyaruguru kandi binagarukwaho n'abaturage b'akarere ka Huye. Mu kwesa imihigo y'umwaka wa 2017-2018, akarere ka Huye kaje ku mwanya wa 19. Imba mutima ni zose muri aba baturage nyuma yo kuza ku mwanya wa kabiri uyu mwaka. Natwe twarishimye kuko ni umwanya utari mubi, umwanya mwiza uhereye aho twatuvuye. Ibyo rero byadushimishije ku buryo twumva tuzanakomeza, ku buryo n'umwanya wa mbere tunawifuza kandi tuzawuharanira. Aba baturage basanga kuvugurura umujyi wa karere ka Huye, gutuza heza abaturage, kuvugurura imihanda n'ibindi ari bimwe mu bikorwa nabo ubwabo baha agaciro, ku buryo ngo batashidikanya ko aribyo byatumye aka karere kabo kongera kuza mu myanya y'imbere mu kwisa imihigo y'uyu mwaka. Umujyi wa Huye koko waduteraga ipfunwe mu myaka ishize, ntabwo wawinjiragamo ngo umenye ko winjiye mu mujyi. Rwabaye umujyi w'amatongo, abawukoreramo bahoraga bibaza impamvu, bafitemo amazu ariko babujijwe kuyakoreramo, ariko twabonye impinduka mu myaka ibiri ishize. Umujyi wa Huye uragenda urasusurukura cya. Umuyobozi w'akarere ka Huye se Buteje Ange umaze imyaka ibiri ayoboye aka karere avuga ko gushyira imbaraga mu bufatanye n'abafatanyabikorwa ndetse n'abaturage mu gukemura ibibazo bibangamiye imibereho y'abatuye aka karere aribyo byafashije akarere ayoboye kuza kuri uyu mwanya mu mihigo. Ikindi navuga gikomeye cyane twashyizemo imbaraga nuko imihigo twari dufite mu mwaka 2019-2020 n'imihigo yakemuraga bimwe mu bibazo abaturage bagiye bagaragaza. Umuyobozi w'intara y'Amajyepfo Madamu Kayitesi Alice yemeza ko kuba uturere tw'Amajyepfo hari uturi imbere bigiye gufasha uturi inyuma kwigiranaho kugira ngo natwo ubutaha tuzazamuke mu mihigo. Kuko akenshi usanga hari imihigo myinshi uturere tugiye duhuriraho, iyo dusanze akarere kamwe rero muri uku kwezi karesheje uwo muhigo neza tugasanga kandi kari inyuma, dukora icyo twise ngo n'ameza y'imihigo, tukazana utwo turere tukigiranaho gufasha kugira ngo babashe kwigiranaho, niba hari ibyo mugenzi we yari byaramunaniye abashe kurebera ku wundi. Intara y'Amajyepfo mu mihigo y'umwaka wa 2017-2018 mu turere 86 muri two twari ku mwanya wa 24 kuzamura kugeza kuri 30 mu gihugu hose. Iki gihe akarere ka Muhanga niko kari kari imbere y'utundi two muri iyi ntara, kari ku mwanya wa 16 maze huyikaza ku mwanya wa 19. Mu mihigo y'umwaka Intara y'Amajyepfo gusa ifite uturere 4 muri 5 twa mbere. Ubu akarere ka Muhanga muri iyi ntara niko kazi nyuma ku mwanya wa 25 mu gihugu hose, maze kakaza ku mwanya wa 8 mu ntara y'Amajyepfo. Calixte Kabiruka mu ntara y'Amajyepfo. Dukomereza amakuru ajyanye n'ubukungu, aho abakenera ibyo gupfunyikamo ibicuruzwa basaba leta ko yatekereza ku ishoramari ryo muri urwo rwego, kuko ngo ibyinshi bitumizwa hanze kandi bikaboneka bihenze, bigatuma n'ibicuruzwa bizamura ibiciro. Minisiteri y'ubucuruzi n'inganda ikaba ivuga ko hatangiye igikorwa cyo kureshya abashoramari ngo bashinge inganda zo muri urwo rwego. Inkuru irambuye na John Bicamumpaka. Abacuruzi hirya no hino kimwe n'abanyenganda bakora ibiribwa, ibinyobwa n'ibindi bicuruzwa bipfunyikwa, nyuma yaho hasohokeye amategeko akumira ikoreshwa ry'ibikomoka kuri plastiki, bakunze kugaragaza ikibazo cy'ibyo gupfunyikamo nk'ikibakomereye. Kuba inganda zikora ibyo gupfunyikamo ari nkeya mu Rwanda ngo ni umuzigo ku bacuruzi n'abahaha, kuko biba impamvu yo kuzamuka kw'ibiciro kandi gutumiza ibyo gupfunyikamo bikagorana. 80% y'ibyo dukoresha, ibyo dupfunyikamo bituruka hanze. Muri iyi minsi ibyo tubasha kugura ku isoko ryo mu Rwanda na makarito gusa. Mu mafaranga nk'icupa rya waragi ya mililitiro 200, ubusanga iyo dushyizemo uko supplier iduhereye, ugashyiramo iby'ingendo, ugashyiramo imisoro ya za gasutamo, iduhagaze amafaranga agera ku 150. Birumvikana yuko niba ku isoko iyo waragi ubwayo tugomba kuyigurisha ku mudetaya ku mafaranga 1,000. Icupa ubwaryo kuba rihagaze amafaranga 150, birumvikana ko ari amafaranga menshi. Wakongeraho na sticker, wakongeraho na scotch,
ugasanga ubwabyo ibyo gupfunyikamo bigiye guhagarara hafi kimwe cya kabiri cy'igiciro cy'igicuruzwa cyageze ku isoko. Hari amashashi y'amaziranenge, ayo maziranenge nyine tuyapfunyikamo, ariko hari igihe kigera amashashi akabura, hari igihe kigera amashashi akaboneka. Icyo twifuza ni uko dushobora kubona igisimbura amashashi ku buryo nacyo cyaba kiza ku giciro kiri hasi, ku buryo nta mbogamizi gishobora kudutera. Icyo bishobora kunganira ni uko igiciro cy'ibyo ducuruza ntago gishobora kwiyongera. Nk'umuti wakugombye kugura 500 cyo gihugura 1000 bite nuko uhita ubariramo na packaging irimo. Ni ikibazo kugira ngo tubone za packaging, usanga bitwara amafaranga menshi ku buryo usanga turi mu bibi, turi mu by'ubukene, amafaranga arabuze, nabyo ni amafaranga y'u Rwanda bari kujya hanze. Icyo abacuruzi n'abaguzi bahurizaho nk'icyifuzo ni uko mu Rwanda hashyirwa inganda zikora ibyo gupfunyikamo. Hakabaho uburyo Leta yashyiramo nka subside, igafasha inganda z'imbere mu gihugu kuba zabona ubushobozi bwo kubikorera mu gihugu. Byaba ari byiza kuko byaba bihendutse. Ikintu cyakorwa gye mbona ni uko mu Rwanda twagira uruganda rukora aya macupa cyangwa se ambaraje. Hari bamwe mu bashoramari bagerageje kwinjira muri uwo murongo mu gukemura ikibazo cy'ibyo gupfunyikamo, ariko ibyo bakora ugereranyije n'ibikenewe ku isoko ry'u Rwanda biracyari bike cyane, bitewe n'uko hari zimwe mu nzitizi bagihura nazo. Brian Ngarambe ni umuyobozi w'uruganda Bonus Industries Limited. Kujya kubisanga byose ahenshi tubivana hanze, tarenge duhura nazo cyane cyane muri ruhenze cyane. Ikindi cya kabiri ni ikibazo cy'amadovize. Iyo turangura amadovize, twagurisha amanyarwanda, nk'ubu ngubu kwishyura kongera kurangura usanga ari ibintu bitugoye. Ikindi kibazo wenda twari dufite cyari gikomeye ni ubumenyi, ariko mu gihe tumaze kugira abana b'abanyarwanda cyane cyane abagura ryubetse bavuye IPRC, tumaze kwigisha ubu n'abanyamahanga tukigira mu ruganda. Umuyobozi ushinzwe iterambere ry'inganda muri Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda Mugwiza Telesfor avuga ko inzitizi zikomeye ari abashoramari batari bumvise inyungu ziri mu Rwanda, ariko ngo igikorwa cyo kubareshya cyaratangiye. Abashoramari bagiye bagenda gahoro mu gushinga inganda zikora ibyo gupfunyikamo nk'amacupa y'ibirahure, kubera kubona isoko ryo mu Rwanda rikiri ritoya, ariko ubu turi kugerageza kubakangurira ndetse no kubereka ko badakwiye kureba gusa isoko ryo mu Rwanda, ahubwo bakwiye kureba n'isoko ryo mu karere aho bashobora kohereza ibicuruzwa byabo, bityo bakaba bashobora no kubikorera mu Rwanda, cyane cyane ko boroherezwa cyane mu Rwanda gushora imari zabo mu Rwanda mu bijyanye n'inganda. Mu Rwanda habarurwa inganda 10 zikora mu mpapuro ibyo gupfunyikamo, izikora ibya plastike byo gupfunyikamo 3 n'urukora imifuka yo guhunikamo umusaruro ukomoka ku buhinzi. Cyo ni bica mu mpaka i Kigali. Naho bamwe mu bahinzi b'imboga baravuga ko kutagira uburyo bwo kongerera agaciro umusaruro bituma bahendwa cyangwa se umusaruro wabo ukangirika igihe wabonetse ari mwinshi, nk'uko tubwirwa na Bosco Kwizera. Ikibazo cy'imboga zigura make nyamara zarashowemo menshi mu gihe cy'ihinga ni ikibazo gifitwe ahanini n'abahinzi b'imboga hirya no hino mu gihugu. Mu gihe kibusanga umusaruro w'imboga ari mwinshi ku isoko, mu kindi gihe ukabura. Abahinzi bavuga ko izingiro ry'ikibazo ari ukutagira uburyo buhamye bwo kubika imboga cyangwa se ngo habeho inganda zizongerera agaciro. Urugero nka betrave twejeje muri iki gishanga, duhamagara nk'abashoramari ngo batugurire, bakatubwira ko mu ntara zeze, wajyana ku isoko ugasanga byabaye byinshi, kabura ahantu ugurishiriza. Twahinze broke z'amasho hariya, igishoro washyizemo, imiti, amafumbire washyizemo, wajyana ku isoko cyangwa baza nko kugere ku murima, ukumva barimo baragere ku murima, ugaragaza wenda imbaraga washoyemo, abahinzi washyizemo, ababagaye amasho, amafumbire washyizemo, ugasanga biri hasi y'ibyo washoye mu murima, kubera ko byageze ku isoko icyarimwe ari byinshi, ugasanga umusaruro wabaye mwinshi ku isoko. Twabijyana ku isoko tugasanga twe turahomba, nta umuhinzi muri make nta kintu akuramo kubera ko byagereye ku isoko icyarimwe. Nk'uko buriya iyo batuzaniye nk'umurama w'amashu agakombe kaba kagura 600, kandi umuhinzi akorera 1000 kuva mu gitondo kugera saa sita, ubwo kandi umurima ujyamo ubukombe 12
bw'ibihumbi 12 ugasanga rero wajya no kugura ifumbire ugasanga uri guhomba. Umuyobozi w'uru ry'abahinzi mu rugaga rw'abikorera Nsengiyumva François avuga ko ibi abahinzi bagaragaza nk'imbogamizi ku rundi ruhande ari amahirwe y'ishoramari. Bagira aho bahinga hizewe nahoze mvuga za green house, noneho bakavuga bati nubwo mfite aho mpinga mfite naho mbijyana ku isoko, tukabafasha kugirana amasezerano asa nahoraho, ariko mu mwaka umwe cyangwa ibiri ibyo bintu tuzaba tumaze kubigeraho kugira ngo tujyane n'isoko uko rikura, noneho dukore ishoramari bijyanye n'isoko, isoko turihaze, ibyo bitagurishijwe bihunikwe neza, nibihunikwe neza mu gihe bamwe bahundu barangije gusarura tubigeze ku isoko bitatambuye ibiciro cyane nk'uko bijya bigenda. Umuyobozi ushinzwe inganda muri Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda mu Gwiza Tesfor avuga ko mu gace ka inganda hateganywa kubakwa inzu izakira umusaruro w'imboga mbere y'uko wezwa hirya no hino mu gihugu aho ukenewe. Gusa kwasanga abahinzi bakagombye kujya bavugana mbere y'uko batangira guhinga. Muri rusange turimo turashyira imbaraga cyane cyane kureba ibintu bimwe na bimwe bishobora kongererwa agaciro kugira ngo bibe bishobora kujya mu masoko manini, kuko usanga nk'umusaruro tuvuge nk'imbuto nk'inanasi ni urugero. Aha turareba uburyo hashobora kongerwamo agaciro, nk'inanasi zishobora kumishwa zikoherezwa hanze zikaba zishobora kugura amafaranga menshi kurusha inanasi uko zakabaye zigifite umwimerere wazo, ndetse n'izindi mbuto zitandukanye. Harimo haragenda hashakishwa uburyo bashoramari bagenda bongera agaciro umusaruro w'imbuto cyane cyane ku mbogaho. Navuze ko akenshi usanga zikunda kuribwa zigifite umwimerere wazo, ariko hari amahirwe menshi ku bijyanye n'imbuto kongererwa agaciro, hagakorwamo imitobe, hagakorwamo za divayi n'ibindi nk'ibyo, cyangwa se inanasi zikumishwa zikaba zishobora kujya ku masoko yo mu mahanga. Impuguke mu buhinzi akaba n'umwe ari muri Kaminuza y'u Rwanda Dr. Celestin Ukoze hasi asanga hashyizwe imbaraga mu gutunganya umusaruro w'ubuhinzi ukongererwa agaciro byagabanya icyuho kiri hagati y'ibitumizwa mu mahanga n'ibyoherezwayo. Niba dushobora guprocessing ibintu byacu neza umusaruro wacu ukaba wamara igihe, urumva na export yabyo ntiyakwangirika, kimwe n'ibyo by'imboga. Ngasanga iyo value addition yaba iri mu buryo bwo gutunganya wa musaruro ku buryo utangirika ushobora kumara igihe kinini, nanone kukuramo products zigiye zitandukanye, kuko iyo process ni key pre economy, biraha abantu akazi, biratugabanyiriza import, bikatwongerera export, ugasanga na wa muhinzi ukora bwa buhinzi bikagera. Ariko ibi birasaba uruhare rw'abikorera ku giti cyabo babone ko harimo opportunity. Mu mwaka ushize wa 2019 hari amaze kubakwa ubiko busanzwe warehouses 89 n'ubiko bukonjesha cold rooms 52 Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali. Tuti bakunzi ba televiziyo Rwanda, na hadusoreje amakuru twe twabateguriye mu izina ry'ikipe yose yagize uruhare mu kuyategura no kuyabagezaho. Turabashimiye cyane kwa mwe yakurikiye, mukomeze kurangirwa na gahunda zitandukanye televiziyo Rwanda yabateguriye.